kazina akunda kuzina mvumo china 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 nubuzima mumabara bona gashahara ke manori minara zimya gatarake ntabya dote arashaka kope kope ya rompe ukore mu kirombe ashaka indigera deepa kuri papers buri chupa na ga picture kuri snapchat nihatwikira kurikira kumukikira naho mucekenya dakwikira da manu za malika bayataye makajiga degezeje kugafiga denda gusa za maniga ndi kufi mwana bari kumutegura boss boss yakaniye ngara mucyura boyfriend kacita tangiye gufuha agatima gatangiye kudunda hustler abadi muri hasoze nibadi mu kazi kose yamaze hanza hamaniga yasaze double tap kuri pick pick call hustler abadi muri hasoze nibadi mu kazi kose yamaze hanza hamaniga yasaze double tap kuri pick pick umwana ni galaxy she looks like Alexa tumendeye for IG bihumbi bya malaxi picture tunchere hanza kana ni let gaga mama meteguro katazuzu ya matata watora mashashi umugize babe mama adi hejo dubi denze ya mezama baba wowe bye fly in Dubai blood nabashora mari bari high wicha shaka ni cash nibu ya fite fresh nida hamuri ya chimuji tanda jina catch ama turo na cash kugu habari chance walai watanyusha se hindura bed so selfish you can get her for free good selfie ya gupasa ndi mafi sasa dala sasa guhora hafi ube ni business nuzamute rasche kuli hustler abadi muri hasoze nibadi mu kazi kose yamaze hanza hamaniga yasaze double tap kuri pick pick kuli hustler abadi muri hasoze nibadi mu kazi kose yamaze hanza hamaniga yasaze double tap kuri pick pick